mbere gukoresha ibizamini bizwi nka automatique byatangiye aho ndetse n'itsinda rya bamwe batangiye gukora ibi bizamini bamwe bakabana soje aho bagaragaza ko ugeranyije n'ibizamini byari bisanzwe bikorwa cyane cyane ibi bizwi nka manuel abaturage bagaragaza ko ibi bije ari ingenzi kuko ibinyabiziga biri kuza muri iki gihe byinjira mu gihugu byose usanga ari automatique rero hari bimwe mu bizamini bajyaga bakora mu buryo bwa manuel birimo icyitwa nka démarrage kuri ubu ngubu muri ibi bizamini bya automatique ho icyo kizamini ntikirimo rero ni mu kigo cy'ikoranabuhanga aho umuturage yinjira mu kinyabiziga cye akagenda wenyine akazenguruka imihanda itandukanye ya hano akora icyo kizamini cya automatique nta mupolisi urimo ibi rero bavuga ko ari ingenzi.